abana bavuga kubwicanyi abana bavuga ubujura abana bavuga ubusambanyi abana bavuga guhemuka abana bavuga guhemukirana abana bavuga imigambi ariko wowe uri mu kuvuga iby'Imana uri kwigisha ubwami bw'Imana uri gusaba abantu ngo bakize bazajye mu ijuru uri gushaka abantu babana neza urifuza ko imiryango yasubirana urifuza ko abantu bafitanye ibibazo bongera bakiyunga nta muntu uvuga nkawe niwe uvuga ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe bene data. Amen. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amen. Twinjiye mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Tugiye kugira ibihe byiza. Turi imbere y'amaso y'Imana. Tugiye kumva icyo Imana ivuga. Kandi buri wese agiye kunguka. Amen. Reka dusabe umukozi w'Imana atambuke. Aze asome ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turarisoma mu butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Yohana igice cya karindwi turahera ku murongo wa 45 tugeze ku murongo wa 53. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Nikodemu avugira Yesu imbere y'abafarisayo. Nuko ba basirikare basubira ku batambyi bakuru n'abafarisayo nabo barababaza bati mubujijwe n'iki kumuzana? Abasirikare barabasubiza bati yemwe ntabwo higeze kuba umuntu uvuga nkawe. Abafarisayo barabasubiza bati mbese namwe mwayobejwe? Hari umuntu n'umwe wo mu bakuru cyangwa mu bafarisayo wamwizeye? Ariko abo bantu bataza amategeko baravumwe. Nikodemo wa wundi wigeze gusanga Yesu kera kandi wari umwe wo muri bo arabaza ati mbese amategeko yacu acira umuntu rubanza batabanje kumwumva no kumenya ibyo yakoze? Baramusubiza bati mbese nawe waturutse I Galilaya irebere mu byanditswe urasanga ko nta muhanuzi uturuka I Galilaya. Barataha umwe wese agiwe. Twakira ijambo ry'Imana. Amen. Urakoze cyane. Imana ibihe umugisha. Amina. Usomye neza ijambo ry'Imana. Tugiye kuvuga kuri Yesu. Amina. Nkunda Yesu cyane. Iyo uvuze Yesu numva firinga ibyishimo muri jye. Yesu ni we mahoro yacu, Yesu ni ibyishimo byacu, Yesu ni byose ku bamufite. Amen. Aha ngaha Yesu biraboneka yuko hari ikibazo cyari kivutse, abantu bamurwanya bishyize hamwe nta mpamvu mu by'ukuri yo kumufata, ariko batuma abasirikare kugira ngo bajye gufata Yesu. Ariko aya magambo ndayasabye numva harimo icyigisho gikomeye cyane. Burya mwene data ntacyo uzaba niba isaha yawe itaragera. Amen. Ntashobora kuba. Amen. Kuko ukuntu basubiranyemo hariya niho nashatse ko umaze tuvuga ukuntu abantu basubiranamo nta n'uruhare bigezemo. Yes. Ubwo bagacika nk'ibice wibereye aho ngaho uri umukozi w'Imana ukijijwe urugamba si urwawe. Amina. Basubiranyemo ntabwo Yesu tumubona hariya hantu. Ariko ubwabo bacitse nk'ibice ndetse byaragiye umuntu atahagiye wenyine doho nta kintu bagezeho. Abari bafite umugambi mubi batashye binyoza imoso. Aya magambo ni amagambo meza cyane yerekana yuko mwene data ni bukijijwe, mwene data mushiki wanjye ni bukijijwe, ntukajye uhangayika. Intambara si yawe. Amina. Kandi ukuri kugira gute? Kuri kuratsinda igihe cyose. Amina. Nk'uko bidusomeye, muri aya magambo dusomye harimo ibyiciro by'abantu ngiye kuvugaho gato gutya. Hari icyiciro cy'abatambyi, haba icyiciro cy'abasirikari, haba icyiciro cy'abafarisayo,
No, no, I come in the canoe with Nicodem. Nicodem of Among Yuka. Nicodem, I want it. None of I was going to put the money I want to go. We get the Sanga Yesu. Nijo, we in Yinni. I just sang a yes. If you chose yourself, who's a hunger, huh? And how Buffa Garuni. But we are say, Fugaga, eating a tuned. No Fugang Umugambi or Fuji. Yego. Had Umugambi or Fuji. Had Umugambi was up for the Mabgawi. None of that. Who can you go? And who can you panic and go? Women will be able to treat you. Had him Gambi, Yaba Gomez up too. Amen. Hari gahunda z'abakurwanya zizapfa. Amen. Hari imigambi mibi itazasohora ku buzima bwawe. Amen. Atari kugiza icyo bikoraho wowe ahubwo Imana izanyuranya indimi. Imana izabyica. Imana izabyica. Amen. Nigeze gusoma ahantu hamwe muri iyi minsi bavuga ku mukozi w'Imana. No, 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 I never saw him. I forgot to use no cause of him. I could wait to Zakranichi, Zakran Hayes, yes, you are coming to Munimoe. I did tie a pretty good jitchy, or comes to Munimoe. Quigazangine, I guess the Cham was a ye, Quigazachumbe, one of them. Now we come as a Munimoe man, a commiser with his way, commiser, commiser Jacob Senga, commiser Wajedi mana, Amagamba Fugue, commiser, Wajedi mana. Abantu bakurwanye komeza kuri murimo w'Imana abantu bagupinge ntibakwemera ariko komeza umurimo w'Imana kugeza ukizwe abantu bakora imigambi mibi ntuzanabimenya yenda wowe komeza gahunda y'umurimo w'Imana ube mu Mana ibindi byose izo ntambara ntabwo ari za witegeza z'urwanda amen yesa shimwe amen rero namagambo meza cyane nakunze nashatse ko umwe na data uyu munsi gukomeza kugira ngo wumve yuko hari abakubereye hari Imana ikubereye aho utabasha kuba abatambyi nibo batangiye bapanga gahunda yo kugira ngo Yesu afatwe abatambyi ni bande abatambyi abakozi b'Imana mu masinagogi abakozi b'Imana bambaye amakanzu n'ibishura bigeze hasi n'imishumi abatambyi babaga ari abantu bakomeye cyane bakoze b'Imana bemewe n'amategeko y'idini niho bapanze gahunda batuma abasirikare ngo bagende bafate Yesu bamufatira iki ntacyo nta mpamvu bafata Yesu bari bafite hanyuma ikintu cyafashije cyane none aha ngaha ni ukuntu abasirikare batumwe n'abatambyi bagarutse batazanye Yesu tegereza kugira ngo abafite ubushobozi n'ubutware n'imbaraga banabyemerewe babyemerewe batumye abasirikare bati icyo tubatumye tubatumye Yesu mugende mumufate mumuzane cyangwa yenda ntibavuze ngo bamwice mumufate mumuzane muzima mumutuzanire hano uwo musore w'umuhungu tumubaze ibintu arimo kenshi batangiye bagara abantu bakuze ba bibyano bigeza hane ni imvi n'iki byose bavuga ati umuhungu utagiye kuzana ibintu mbese uje uvuga Imana nawe kandi tutamufite muri gahunda y'abatambyi hano mugire umutoza na umuhungu witwa Yesu hano noneho abasirikare baragenda bageze aho umuntu Yesu arimo kwigisha Yesu yigishije abantu bafashijwe akirizamo akora nk'ibitangaza akiza abarwayi akigisha abantu imitima y'abantu irafashwa abafite intimba mu mitima zivaho abafite agahinda kavaho abaje bafite iminkanyari bafite ibibazo byabarenze bategeye guca mu maso abantu bumva batava uruhande rwa Yesu abantu bumva bishimiye ko bari kumwe na Yesu abantu bumva bari mu bihe byiza batava naho hantu abasirikare barebye Yesu ukuntu bigenze ukuntu bimeze ukuntu yari kwigisha ukuntu abantu bamukunze ukuntu abantu bamwemeye ukuntu abantu barimo gufashwa abasirikare basubirayo nta batamujyanye nta bavuze bati tugerageze tumufate tugerageze turebe ukuntu nta
baravuze bati mva uko uyu muntu arimo kwigisha turi abasirikare ndibwira ko shefu ari bavuze ati mva nijye ubayoboye dusubire kuko uko mubonye uyu muntu wabo twaduhombye twaduhombye ari kwigisha amahoro ari kwigisha urukundo ari kwigisha ko abantu bakwiye kubana neza ari kwigisha ko abantu bakwiye gushaka uburyo begera imana bakazajya mu ijuru ari kwigisha ibintu byiza ari gufasha abashakanye kugira ngo bongere basubirane bafite ibibazo ari gufasha urubyiruko rukumva rufite icyizere cy'ubuzima ari guhumuriza abantu bababaye ari guhumuriza abapfakazi n'imfubyi ari gukomeza abantu ari gukiza abaje barwaye ari tugende dusubire iki tugende tugende eee kaporari sonda ari basubirayo basubirayo noneho abatambyi n'abafarisayo bagiye kubonabona abasirikare baje bonyine nta nkoro mufite nta nkota mwajyanye nta macumu habuze iki hari abantu babarwanije mwagezeho musanga hari igitero kindi cyaje kubabuza gukora umuntu twabatumye nta muntu baturwanije kandi ufite imbaraga zihagije nta n'uwo dutinyuka ariko ukuntu twabonye uwo muntu ntabwo higeze haba umuntu uvuga nka we kuva twabaho dore turakuze turi abantu b'abagabo bakuze kandi b'abasirikari duhura n'abantu benshi abakoze ibyaha n'abatabikoze tubona abantu benshi b'ibyiciro byinshi twumvise aho abantu bavuga twumvise n'aho umwami avuga twumvise aho abayobozi bakuru b'imijyi bavuga twumvise abayobozi b'intara aho bavuga ntabwo turabona umuntu uvuga nka we haleluya yavuze ati basirikare banjye rero mwebwe muri abasirikare ariko ntegeye umukuru muri ko agiye kuvuga umukuru w'abasirikare niwe wavugishije ijambo yavuga ati ntago turabona umuntu uvuga nka we rwose aya magambo asobanuye byinshi rwose asobanuye byinshi bene data niba uri mu mana niba uri umukozi w'imana niba uri umukozi wa yesu niba ukorera ubwami bw'imana nta muntu uvuga nka we abandi baravuga ubwicanyi abandi bavuga ubujura abandi bavuga ubusambanyi abandi bavuga guhemuka abandi bavuga guhemukirana abandi bavuga imigambi ariko wowe uri mu kuvuga iby'imana uri kwigisha ubwami bw'imana uri gusaba abantu ngo bakize ubwo bazajya mu ijuru uri gushaka ko abantu babana neza urifuza ko imiryango yasubirana urifuza ko abantu bafitanye ibibazo bongera bakiyunga nta muntu uvuga nkawe niba uvuga ijambo ry'imana yesu ashimwe nkawe bati yewe ntabwo higeze habaho umuntu uvuga nka we ubwo ni ubuhamya mwene data nubwo hariho abakurwanya ariko hariho n'abagutangira ubuhamya twe ntitumwemere ngewe simwemerera umuntu turanaturanye ndamuzi simwemere ariko hari n'abandi bavuga bati nta muntu wigisha neza nk'uriya muntu nta muntu udufashiriza ubugingo nka we turakora mu pasitori nta muntu udufasha nka we uriya mukozi w'imana nta muntu utwigisha nka we urumva abantu bazaba bacutse n'ibice kubera wowe ariko ukomeza umurimo ukomeza gahunda ukomeza ukizwe ukomeza wegera imana ukomeza usenga imana ukomeza ukizwe ukomeza ukora umurimo w'imana bene data turi mu mwanya mwiza niba duhagaze gutyo abafarisayo rero bati ubwo mbese abatambyi niba babanje batese mubujijwe n'iki kumuzana nibo bashubwe nyine bati yemwe ntabwo higeze habaho umuntu uvuga nka we abafarisayo nabo bati kumva rero ndabona abatanga ibyo bavuze ahari bitumvikanye mbese abafarisayo babaza abasirikare mbese namwe mwayobejwe nuva mbese mu yandi magambo abafarisayo bari bazi ko yesu ari umuyobe namwe mwagezeho yesu yabayobeje mwagezeho mwumva amagambo yesu avuga namwe mwatwawe urenze umuzi byageze namwe mwarimu se agomba n'umuzi ibyo twigisha amategeko tubabwira iby'isabato by'amasabato n'imihango y'idini yose ibyo byo twababwiye ngo abasirikare mwe kandi murabizi none muje musa nk'abahindutse namwe yesu yabarushije ubwenge
mbese amategeko yacu
yacu numva nayo yari umuyobozi yari umuntu ukomeye muri abo ngabo 70 mbese amategeko yacu acira umuntu rubanza batabanje icyambere kumwumva batabanje kumwumva ubundi mu abacamanza ntabwo n'izo by'amategeko ntabwo mbizi ariko ubundi ntabwo wacu rubanza tubivise utabaje kumva umuntu ngo yisobanure ndomba acha gucura rubanza batumvise Yesu kumufata gusa aravuga ati ese mbese amategeko yacu nange ndimo ko mubayashizemo cyangwa mubayashizeho cyangwa se mubagomba kuyasobanura nange ndimo ndi umunyabwenge narabyize ndi umuyobozi amategeko yacu hariho mwigeze mubona acira umuntu rubanza batabanje kumwumva iki ni kimwe icya kabiri batabanje kumenya ibyo yakoze niko amategeko muraba muza amategeko ubwo bucamanza ni bucamanza ki mwigeze mubona hari umuntu ufatwa akanafungwa cyangwa se akaba yanicwa batabanje kumwumva batabanje kumva ibyo avuga ngo yisobanure batabanje kumenya icyo atekereza kuri icyo kibazo none ahubwo abahindura abaswa mu byo bivuga ko ari abanyabwenge aravuga ati mbura ko muri abanyamategeko nanjye ndayazi ntacyo mumbeshya nanjye ndi muri mwe nanjye ndi umuyobozi ni gute mushobora gufata umuntu mugashaka kumuhemukira mutamwumvise mutabonye no kumenya ibyo yakoze yego icyambere ntimwamwumvise Yesu mwize mumwumva niba yakoreye kuvuga ngo wuye none se mwize mumenya ibyo yakoze iki wabaza ko icyo yakoze mwavuga ko yakoze iki nabwo yakoze ntacyo twavuga urumva ubwo ntibari batsinzwe yego Nikodemu uyu nguyu wavugaga ibingibi ni umwe muri bo ntabwo yari kuvuga ngo tubwirwa n'umuntu uvuye hanze utazi ibyacu kuko yabanga amategeko yacu nawe yishyizemo amategeko yacu hari umwizi mumubona acira umuntu urubanza batabanje kumwumva no kumenya ibyo yakoze noneho abakoresha hagati mu ntozi noneho ari abatambyi bakuru ubwo ngubwo ari n'abafarisayo bose noneho bose basubiza icyarimwe n'imbaraga nyinshi bakubita bombe kuri Nikodemu mbega nawe waturutse i Galilaya nta muhanuzi uturuka i Galilaya niyo mpamvu mbese nawe ugiye kuba nk'abariya abandi hari umuntu uri muri uzagerageza kukuvugira abantu bambwira ati ese nawe urashaka ku nawe kwibuka uriya muntu nawe urashaka kujya wumva ubutumwa bwe mbese nawe urashaka kugira imyumvire nk'iy'abantu basengana mbese nawe utagiye urashaka kuvuga ko wahindutse nta cyiza gishobora kuturuka kuri we uriya ntabwo ari Imana afite uriya ntabwo akizwa ntukamwumve kuko nta jambo ryiza yavuga uriya nta kintu akwiye kuvuga ngo mucyumve mbese guhindura mbese gutesha agaciro Yesu no gutesha agaciro amagambo ye no gutesha agaciro inkomoko ye no kurandurana n'imizi inkomoko ye yose bakaba bayitwika hariho abantu bazi kwangana kurandurana umuntu n'imizi ubwe ntitumwemera ariko naho akomoka naho nta cyiza cyavuye i Galilaya ntacyo ubwo urumva ko Nikodemu nyine bose baramuhagurukanye hari igihe uzagira intambara mu bintu by'Imana kubera ko uhagaze mu kuri kuko ukuri buri gihe kurya abantu ukuri kuraryana ukuri kubabaza abanyabyaha ukuri kubabaza abagome ukuri kubabaza abantu bafite imigambi mibi ukuri ntabwo kuryohera umunyabyaha bazaguhagurukana ariko ntibaza gutsinda impamvu bataza gutsinda amagambo akurikira aravuga ngo barataha bose umuntu wese ngo agiwe amena wagira gute barataha bose umuntu wese ajya agiwe abataha
reka ndavuga abatahamwe hagace bajya muri hagace abatahamwe hagace bajya muri hagaka abasubiye yiyi bagiriya ntabasaze guhunda ntabase bagiye batatanye umwana na nyina umwe atabundagaca yabarahuriye cyo yose imizi umufarisa n'umutambyi umwe nyura hunda nyura ha amakazi bagenda bayafashe uyu atahagiwe nta n'umwe asaze guhundi bazatatana bazakikamwe bice Yes, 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 yes